Yes, rero nguzuze kanwifurize ibihe byiza kuri Gisimbi TV nizere yuko ahuri hatandukanye umeze neza nizere yuko mubadukurikiye buri muntu ameze neza kandi niba haruta ameze neza akaba ari kuri iki kiganiro ndamukomeza mumenyesha yuko mu buzima bibaho uyu munsi iyo bitameze neza nokuye gucika intege jaba bigomba kugenda neza kubera Imana hamwe no gusenga wizeye burya nta kidashoboka ikibi no gusenga utizeye kwa kundi usenga uvuga uti reka mfe kugerageza reka mfe gusenga ariko usenze wizeye muri we birimo bigomba kugenda neza hamwe na hopscan.com ushobora kugura ibintu bigurira abantu mu gihugu cyacyo cyose waba urimo bikagezwa ku bantu bawe mu buryo bworoshye cyane kandi bwizewe kurusha uko watakaza amafaranga uyohereza kwa kundi wohereza mu buryo butandukanye bakagenda bagukatakata cyangwa bakayarira mu nzira kuri hopscan ibintu urabigura uri ahantu uri ni karita yawe cyangwa n'ubundi buryo wakoresha nujya kuri website turaza kubibona ibintu bikagurwa bikagezwa ku muntu wawe mu buryo bworoshye cyane wakwishyura minerivare y'umwana wagurira ibikoresho bya chantier no kuyikurikirana n'ibindi bitandukanye na shop ya ushobora kuyishyiraho ibintu bikoro kandi bikagenda neza ubundi nkakira nowera nowera umeze neza ameze neza turashimana harabura iki fatira icupa ry'amazi ugotomere kugira ngo utuze sibyo ibyo nakugenda nabo utangiye kubirenga aya Eh, mukobwa yitwa Noera niwe tugiye kuganira nawe umunyarwanda kazi ku myaka 19 afite ikintu gikomeye cyangwa kimuremereye ku mutima yifuza kubasangiza n'umwana ukiri mutoya wanyuze mu mateka akomeye wagize urugendo rutamworoheye na gatoya kuri 19 ntabwo azi papa we uburyo yabuze mama we uburyo yabuzemo mama we nabwo buragoye bura ntabwo bisobanutse neza ku buryo yaje hano kugira ngo nibura ku muntu uri gukurikira ikiganiro cye ku myirondoro ari butange yaba iye bwite cyangwa se myirondoro y'ababyeyi be mazina yibuka turebe ko ashobora kubigira mu mugisha wo kumenya papa kuko kugira inkomoko ntako bisa kugira aho uvuka ukavuga uti ni papa uyu ni mama mvuka ha aba ngaba dupfana iki gutya na gutya biba ari ibintu byiza cyane hato mu myaka 5 cyangwa 3 imbere cyangwa umwe ashinga urugo atazarushingana n'umuntu wo muri familia ya papa we Sibyo Noera? Yego. Banza ubibwira amazina yawe uriwe ubundi dukore ikiganiro. Amazina yanjye nitwa Ingabire Noera. Vuga mu ijwi ariko. Amazina yanjye nitwa Ingabire Noera. Ndi umwana w'umukobwa w'imyaka 19. Nkaba mfite inkomoko mvuka Cyangugu. Ni iwabo wa mama. Iwabo wa papa ntabwo nabashije kuhamenya bitewe n'ibi nyine byahise n'amateka yanjye habanje hano kubaha ubuhamya bwanjye niba hari umuntu wabasha kumva amazina y'umuryango wanjye yaba ya mama cyangwa ya papa hakaba ari cyo yamfasha abikuye ku mutima abifashijwemo n'Imana akaba yagufasha kubagera yamfasha kubageraho cyangwa kumenya aho baba baherereye mwabyumvise twa Ingabire Noera ati mvuka Cyangugu ubwo ni uwaba mama Nyamasheke Rusizi hagana hehe aho ngo ni Rusizi hagana hehe mu karere ka Rusizi umurenge wa Gashonga akagari niko ntabasha kwibuka neza umurenge wa Gashonga akagari ntukwibuka ya ntabona kwibuka neza ko ntabwo nkiri muto ijwi ugerageza uvuge udafite ubwoba sibyo nta mpamvu yo kugira ubwoba sinje nawe se abandi barabibona nyuma nkumura sibyo ugiye kutubwira amateka yawe inzira y'ubuzima bwawe kugira ngo baze kumva ukuntu byakugendekeye yego sibyo utuje ntugire ikibazo aho ugire ikibazo umbwire duhagarare yego sibyo byakugendekeye gute aho ngaho niho mama akomoka ubwo bake mu bavandimwe cyangwa mu bavandimwe ushobora gusanga aho ngaho bari byagenze gute kugeza uyu munsi mu buzima urimo mu karere ka Gasaba aho utuye Ijo sizi nkuko nababwiye ni uwabo wa mama wanjye ariko ntabwo nigeze mpabana nawe mama yari wa muntu nyine ukunda kwibera i Kigali cyane kenshi na kenshi ntaba ari iwabo ubwo rero njye navukiye mu mujyi wa Kigali iwavukiye i Kigali yego Kacyiru ubwo rero nabanaga na mama nta wundi mwana yari afite unkurikira ariko imbere yanjye hari umwana w'umuhungu unduta mukuru njyewe ni ukuvuga ngo wari muto
imbere hari umuhungu yego mfura ya mama ni umuhungu ubwo ninjye amukurikira ukurikiraga uwo muhungu nabanaga na mama ye Kigali nyuma aza kuhava ubwo bitewe n'akazi yakoraga cyangwa ubuzima yararimo tuza ku Gikamembe mu manager Kamembe ubwo naho mu karere ka Rusizi gure nyuma kuko mama nyine yakoraga akazi katari keza mu Gikamembe ego tukikamembe naho nyine bikomeza gutyo tubaye mu buzima bubi rimwe na rimwe nyine harya ntamubonaga akenshi bundi ntago twabaga turi kumwe cyane cyane nijoro ubwo nyine nyuma nibwo byaje kugera tubana n'umumama ari inshuti ye bakoranaga aza kwansiga nijoro arazamuka azi Kigali nyine ngiye sinari nabaga ikamembe we na mama gusa wa muhungu mukuru we yabaga muri famiye kwa mama wacu bamwe n'umuna mama niho yabaga ngiye cyo gena n'intarana mumenya ntabwo nari musi kuko ntabwo akenshi mama yajagayo nuko rero mama rimwe nijoro afata urugendo agusigaho nga ansiga kuri uwo mama babanaga sinamenya ko yagiye n'uwo mama ntiyamenya ko nawe yagiye ubwo tubyumva n'abantu mu gitondo ati yazamutse yagiye Kigali rero guhera uwo munsi nibwo ubuzima bwabaye bubi yahise agusigaho ngo Kamembe azi Kigali ntiwongera kumenya amakuru ye ya sinamenya amakuru ye donc nta nubwo twamenye aho aba ni ukumva ngo ni Kigali gusa ntibwo tuzi niba ari hari cyangwa atari hari nuko rero uwo mama nawe nyine yari afite akazi yakoraga ijoro ukihorera akazi ke ntukagarukeho nuko rero nyine akansigana n'umukozi guhera ubwo ubuzima butangira kuba bubi ubuzima bwabaye ubuhe bwa Noera witwaga Noera icyo gihe ya niyo mazina niswe na mama Noera Ingabire niko witwaga yego nyuma nyine mama amaze kunta ubuzima bwabaye bubi ngakubitwa rimwe na rimwe sindye ariko nyine uwo mama ntabwo yabimenyaga uwagukubitaga n'umukozi n'umukozi yari afite nawe yari afite umwana muto uri hasi yanjye nyine adushakira umukozi yaravuga ati mugomba kuzajya musigarana ntabwo nashobora kwirirwa hano nta kazi ubwo mukozi rero niwe wankubitaga kenshi cyane nyine wamuhoteraga yagukubitaga nyirabuja yagiye ku kazi akambwira ati nimbivuga nubivuga nzakwica ubwo nyine aho muri icyo gipangu twari dutuyemo harimo undi mukobwa witwaga Ngabire nawe nyine nibo bafatanyaga kumpotera kenshi cyane bankoreshaga n'ubutinganyi ku gahato nuko nyuma nibwo uwo mama yaje gufata igihe akajya akora adataha rero igihe kinini akenshi ntabwo nabaga ndi mu rugo kuko babaga bankubise ngaturongera yaragiye ahantu nyine sinzi ibyo yakoraga amara icyumweru mu kazi icyo cyumweru yamaze mu kazi uwo mukozi nawe yaranyirukanye tungu ndagenda mba mu muhanda rero nyuma yo kumenya ko nyirabuja agiye kugaruka nubwo yaje kunsanga mu muhanda aranshaka anjyana agusubiza mu rugo ubwo wari ufite nk'imyaka ingahe Noera ni hagati y'imyaka 4 n'5 gutyo hagati y'imyaka 4 n'5 yakuzamura bakakwirukana ukajya kurara ku muhanda yego nti na rimwe wagira n'amahirwe nyine ubuzima bwo ku muhanda wabugoye wagira amahirwe wabona gukora ijana akagurije irindazi ya ubwo rero abimenye ko nyirabuja agiye kugaruka agaruka kukureba nibwo yaje kunshaka aranjyana akajya ambwira ati nubivuga nzakwica ubwo ni bike yashaka kutavuga ko nyine bamuhotiraga ya nashaka kumvuga ko yankubitaga cyangwa ko ankoresha ubwo butinganyi n'uwo mukobwa nyine kubera ko nayo ndi muto nkavuga ati nibirangira mbivuze bazangirira nabi kandi nta yandi mahitamo nari mfite nari umwana muto ntabwo nari no kubasha kujya kuvuga ati ndabibwira abayobozi cyangwa iki nuko warahohoterwaga ugaceceka nkabyihorera nyine
nva ko ruko bigomba kugenda mm nyuma rero uwo mama nibwo yaje kuza mm. asanga nyine narahindutse ukuntu umwana uba mu muhanda ntabwo wabura kumutandukanya n'abaga mu rugo arambaza ati se byagenze gute ko mbona ahindutse aho nagende bagukoze ikintu ahubwo ati ntacyo nyine nuko umutantine yangaga kunyoza nkiyoza bigatuma nsa nabi wanga kumuha makuru yuko byakugendekeye bwo nyuma yaho haciyeho nk'ibyumweru nka bibiri nari mfite mama wacu murumuna wa mama wabaga mu cyaro ubundi nabaga ikamyo ibi mu mujyi sinzi umuntu waje kumuha makuru nyine ko mama yantaye muri uko kunta rero nuko uwo mugore yagarutse nibwo bamenya mu makuru baza kuntora nyine baza kuntora ko ibyo byose ntabwo babimenye nuko byagenze iryo hohoterwa uko nabayeho ntabwo babimenye ntabwo babimenye wo bumvaga kubwo wenda mama aribwo antaye wowe warabyigumaniye banga kugira ubibwira narabicecetse ndabyihorera kuko buriya mu buzima ibuze umubyeyi w'umumama ubuze ikintu kinini ubwo nibwo banjyanye n'ubundi ngezeyo nkabona nyine ubuzima nabagamo mama hari butandukanye n'ubwo ndi kuba maho ngaho kuba bavukana nyine aho bakuvanya ngo babaga kamembe bakujyana iwabo ya banjana ubwo ni kwivuko mu cyaro ngezeho nyine n'ubundi buzima kumeza kuba buri nkabona ko n'ubundi byanze bikunze ari wandi simbayeho neza kenshi cyane nta nubwo naraga mu rugo naraga mu mihana niko bajyaga babivuga ubwo nyine njyewe iyo nabaga naraye mu gasozi numvaga ko ngiye gushaka mama ubwo nkagenda wowe wagendaga ahantu runaka ugiye gushaka mama nkavuga ati ningenda nkagira ikamembe nyine ubwo intekerezo z'abana niko ziba zivuga navuga ati ningenda nkagira ikamembe sinzabura ko ngira Kigali ngiye gushaka mama ubwo nagenda nkaruha nkajya nk'ahantu twari tuziranye ahantu nari nzi akaba ariho ndara igitondo nkashyira mu rugo bakankubita nyine ariko bo ntibamenye impamvu mbikora ntunababwire impamvu wavuye mu rugo narakishikaga nkabyihorera kuko buriya umunsi ntangira guhohoterwa ntumvishe ko ibintu byose nyine kubiceceka buri kintu cyose bagukoreye uwo mukobwa mwabanaga muri urwo rugo yakurushaga imyaka yari yanganaga ate mukuru cyane kuko ubu afite abana bagera nko muri batatu ariko nyine yabanaga na wa musaza wanjye n'undi na musaza we n'undi murumuna navuga wundi wo guhohoteraga wamuhohoteraga yari umukozi ntabwo nari nzi ngo nubahe ndavuga imyaka ye wabonaga angana yari mukuru cyane yari afite muri 20 na ya 20 hafi n'itanu wo gupfa ari mukuru nuko nyine ngeze aho ngaho muri famiye nabwo nkabona mbayeho nabi bikanambabaza rimwe na rimwe nyine ubwo nagenda nkarara mu gasozi bakaza bakankubita ati waraye he tutangiye kwiga ikirara tuwigize imayibobo atugiye kuba nka nyoko ntabwo nyine ngatuza nkabihorera simbabwira impamvu nabikoze simbabwira n'impamvu nagiye nkabyigumanira muri njyewe nuko rero nyuma nibwo baje kubimenya icyo gihe nari nibye ibiceri 300 kuki wabyibye nyine hari umuntu w'umufamiliye wowe warabaye paralize igice cyo hasi yantumye mu nzu ye nyine ndagenda nkuramo ibiceri 300 ubwo numvaga ko ibyo biceri ndi ubitegesha moto nkagenda nkagira ikamembe namara kugira ikamembe ubwo numvaga ko nzagenda nkareba wa mama akamfasha nkagira uko nagera kuri mama nje hano I Kigali njyewe nuko nabitekerezaga muri njyewe numvaga ko ari n'ibintu byoroshye wari utaratangira ishuri icyo gihe nari ntaratangira ishuri nuko rero ibyo biceri aho nabyibiye nibwo baje kubimenya kuko narabitwaye uwo musaza nyine arabivuga tinora yantwaye ibiceri rangije icyo gihe nabwo sinaraye mu rugo naragiye ngeze mu nzira aho nagafatiye moto aho nakabaye ntegera
ndagaruka bya bicire 300 babyanze nabwo ngaruka ari ninjoro nyine njya kurara handi hantu nubundi neza mu rugo barankubita ese ubuzima bwa byara kubaho kubitwa urara hanze kubitwa nubwo ari ubuzima yego ubwo nyine uwo munsi nibyo ibyo bicire 300 nibwo musaza mama nyine yambaje tse niye mpamvu ituma ukora ibi bintu ahubwo ati ngiye bicire nari nabibyibye kugira ngo ntege moto ngeze kwa membe njye gushaka mama rero ubwo nyine niba arabibwiye mukuru we ntago mushike ntago mbize kuko niwe nabibwiye wenyine ariko nabwo nababwiye gutyo ati nashaka kujya gushaka mama ibindi byose ntago nayo babwiye narabereretse nyine bikomeza gutyo wagiye mu ishuri ryari kugira ngo utangiye ishuri muri 2012 utangiye ishuri 2012 ntangira mu wa mbere aho ngaho mu cyaro yego niga mu cyaro ntangiye kwiga mu wa mbere maze nk'ibihembwe nka bibiri nibwo badaye inkuru ngo mama yapfuye wiga mu wa mbere yego mama yitabye Imana ati yaguye CHK yari ari kubyara nuko nyine abaduhamaga nuko batubwiye ngo yaguye CHK ngo ari kubyara rero nyuma yaho nta muntu wigeze ujya kumushyingura aho ngabo bavukana nta n'umwe waje Kigali kumushyingura namwe nawe yaba wowe cyangwa musaza wawe nta n'umwe waje kumushyingura nta n'umwe waje kumushyingura nyine ubwo twabyumvise ko musaza wanjye niwe warize narize mama wacanje yamubwiye ati urarira mama wawe hari n'umuswara yigeze kumenyera uburyo wamuririra njyewe ubwo nkimara kumva aya magambo ntahise ndeka kurira uravuga uti nta mpamvu yo kuririra mama n'uwundi nta muntu bibabaje hano narabyihoreye sinarira babona nyine ntacyo bimbwiye avuga ati se niba abwiye musaza wanjye kuriya ubu ngiye ndize yankora ibingana iki kuko nabayeho nyine kugeza ubwo numvaga ko ubuzima bwanjye ni ugukubitwa n'iterabwoba kuko umuntu wese wangiraga nabi yambwiraga ati nubivuga nzakwica cyangwa akankubitamo kimwe nuko nyine ndabyihorera ntiwaririra mama ubwo ntangiye kumva ko mama wanjye yapfuye ariko ntimwamushyinguye ntabwo ubizi neza ntawe uzi ngo yashyinguwe he baratubwiye ati ubwo ndashyinguwe n'ibitaro nuko nyuma yaho yitwaga nde mama ubwo turi gushakisha nyine ba bantu bawe yaba mama kuko wambwiye kuri telefone uti ntabwo nzi neza niba mama ko yarapfuye kuko ni amakuru wampaye nkiri muto niga mu wa mbere muri primaire ushobora gusanga ayo makuru bampaye atariyo sibyo niyo mpamvu rero nkubajije amazina ya mama mama yitwaga Mukankubito Beatrice Beatrice naho papa ayo nari nzi mama yarambwiye ni Kayitare Claude mama yitwaga Mukankubito Beata Beatrice papa yitwa Kayitare Claude niyo mazina mama yakubwiye ubwo rero tumaze kumenya ko mama yapfuye nibwo nakomeje ishuri ngeze mu wa kabiri hari ikigo cyaje nyine ikamibe mu mujyi gifasha abana baba mu muhanda abana b'imfubyi icyo kigo ba mama wacu bakinjyanamo ndagenda marayo umwaka mu by'ukuri njya kuba mu kigo cy'imfubyi ikihe cyitwaga baho neza mwana cyari ikamibe mu mujyi niho nabaye ubwo naragiye mpaba ngeze mu wa kabiri maramo umwaka ariko ubwo nyine icyo kigo nabanagamo na musaza wanjye ariko abo muri icyo kigo ntibabazi ngo turavukana byose twarabishaga nyine musaza mwavukanaga kuri mama gusa yego ariko nyine mu kigo batabizi ngo turavukana ari twe tubizi nyine tukabana muri ubwo buryo nk'umuntu twahuriye aho mu kigo nta kuvuga ngo ni musaza wanjye cyangwa turaziranye tukabana nk'abantu nyine tutaziranye twahuriye muri icyo kigo tukamenyana gutyo ya ubwo rero igihe cyarageraga abo bana bamaramo umwaka kuko bazanaga n'abo bana baba mu muhanda bakadushakira imiryango ibarera yego
Niba ari nabana bacitswe wabo bakabusubizayo. Ubwo bakagenda nyine. Araba barananiranye bakivana mu miryango. Yego. Yego. Abadafite imiryango babashakira imiryango. Yego. Ubwo tumazemo umwaka nibwo badukuyemo banjana kumufamilie n'ubundi. Ntabwo nasubiye kuba kwa mama wacu. Kuko navuye mu kigo yarakoze ubukwe abana n'umugabo. Ntabwo ariho banjanye. Bahise banshakira indi famiye. Umumama nyine wo muri iyo famiye yavukanaga na nyogokuru ubyara mama. Ubwo nawe yari nyogokuru wanje. Naho mpageze nyine mbese buri gihe niko nagendaga mpindura ubuzima aho nabaga mpindura cyane. Naho mpageze mbona ubuzima mvuyemo nabagamo mu kigo butandukanye n'ubwo njemo. Usanga aribwo bwiza kurusha umuryango ukwakiriye. Yego. Ariko wese ukomeza ishuri icyo gihe. Ego nese nkomeza ishuri nengeze mu wa gatatu mu gihembwe cya nyuma. Ubwo nyine aho hantu ndahaba ntabwo nyine urabizi iyo ugeze mu muryango ntubazi ntabwo wigeze bamenya biba bigoye ku buryo wahita ubisanzura. Akenshi cyane nahoraga ncecetse nahoraga nigunze nahoraga ndi njyenyine gusa ngifite ya gahunda yo kuvuga ati nzajya gushaka mama. Kuko nubwo barambwiye ngo mama yarapfuye ntivaga ko bidashoboka. Ntivaga naravuga ati se igihe gito mama agiye ni gute yabapfuye ako kanya. Nkumva ko ari ibintu nyine bidashoboka. Ntagumana iyo gahunda nkavuga ati byanze bikunze nzajya I Kigali nshakishe mama wanjye. Nubwo wakubwira ko yapfuye muri 2012. 2012. Nyine nkahora mfite iyo ntego ariko aho hantu muri famiye ho ntabwo nigeze ngerageza kugenda gutoroka. Kuko ni famiye yabagamo umupapa naramutinyaga cyane. Kuko nibwo bwa mbere nari mbaye mu rugo rurimo umupapa. Nuko rero niga mu wa gatatu ngera mu wa kane nkiba muri uwo muryango tukiba icyangugu n'ubundi mu cyaro. N'ubundi nyine nkajya mbona sinkunzwe nkabona kumva uwo mupapa runaka ntumuzi nti ntaho muziranye kumwita papa. Yabikangura nkavuga se nzamwita papa simuzi nta nubwo nigeze mumenya gute namwita papa nyine bikangura. Ariko bo bakabibona nk'agasuzuguro bakumva wamwita papa. Bakabibona nk'agasuzuguro nyine nkagerageza buryo ki ngishakamo kugira ngo wowe ubivuge buvuye muri wowe. Umwe na rimwe bikananira nkabihorera. Niba hari n'icyo nkeneye iyo karamu nkeneye iki nkabihorera nyine sinirirwe mbisaba. Kereka ahubwo baba bavuze ati se ikaramu yawe yarashize ikaye yawe yarashize akaba aribo babimpa. Ubwo iyo nagiraga amahirwe nko ku ishuri hari ukuntu kera abana nk'abanyeshuri bo muri enterina ukabashyira ibintu runaka bakuguha amakaye n'amakaramu. Nanjye nuko nabigenzaga nyine mu gihe ntabaga ntari nshoboye kwisabira. Ubwo ngeze mu wa kane niga muri ubwo buryo ngeze mu wa gatanu. Uwo muryango niwo waje kugushaka mu kigo kwa ko n'imiryango yazaga gusaba abana. Ntabwo waje kunsaba. Icyo kigo nibo bafashe sinzi ukuntu babigenje nyine. Niba baravuganye na mama wacu ati hari uburyo twabigenze tukamuha undi iyindi famiye simbizi. Wowe usanze muri iyo famiye. Muri iyo famiye gutyo barambwira ati tugiye kukujyana muri famiye y'iwanyu. Mbona banjije aho ngaho. Yababwiye ko ari famiye y'iwanyu. Ubona bakugejeje aho. Banjije aho sinari mbazi. Ntabwo nari nzi ngo dupfane iki nabimenye nyuma ariko nagezemo. Uriga ugera mu wa gatanu warugeze mu wa kane? Nari ngeze mu wa gatanu dufunze n'igihembwe cya kabiri. Nibwo iyo famiye yaje kwimuka iza I Kigali. Ubwo ije I Kigali nimukana nayo. Ni naho nakomeje amashuri twabaga mu murenge wa Masaka. Ubwo niho yinjiye mu wa gatanu igihembwe cya gatatu. Ariko nyine nabwo urabizi kuba uri umwana udafite mama kenshi cyane hari amagambo babwiraga akambabaza. Ubwo rero nabwo bikambabaza nkavuga ati wenda ubwo nageze I Kigali nzagerageza nshakishe mama. Njye nubwo wambwira ngo yarapfuye nyine sinabyumvishaga. Nkumva ko ariyo mahirwe mbonye kuvuga ati ndashaka mama. Nyuma rero dufunze igihembwe cya gatanu
Mu wa gatanu. Nibwo abo iyo famiye yaje kwimuka bajya ibyumba. Bagiye ibyumba ngiye nanga kujyana nabo kwa ko numvaga ntasiga ishuri. Avuga ati ngiye munsi ginaha hari mukuru w'uwo mu mama twabanaga. Ubwo nawe yari famiye yo kwa mama, ubwo nawe yari nyogokuru wanje. Ndavuga ati rero njyewe munsige hari akuriya mukecuru, ntabwo nakomeza mpinduranya ibigo, ati nindangiza mu wa gatandatu niko nzaza. Ubwo baragenda, ariko mbere yaho mbere y'uko bagenda uwo mama twari twashwanye. Mupfikize nyine sinzi ikintu nakoze, nyine ambwira nabi. No, undi mama twari duturanye anje yamubwira ati uyu mwana jireka kumubwira nabi. Ati kubera ko utari nyina ntabwo wakumva agahinda bafite. No, mama aranje yavuga ati se ndinda mba nyina yamusanze hari ntahaze. Ambwiye gutyo numva birambabaje, ndavuze ndyakosheje cyane kurya ambwira rya jambo. Kandi nyuma bari baranakubwiye ko mama yapfuye. Ndaye nyine ndamwihorera ubwo bimutse, nubwo njye nanze kujyana nabo kubera niyo mpamvu. Kandi nabaga ati mugende njye nindangiza mu wa gatandatu nzaza nkomereze iyo ngiyo. Usigara ngo mu murenge wa Masaka? Yego, usigara kuri uwo mukecuru n'ubundi wari mukuru we. Nyuma yaho rero nibwo twafunguye njya ku ishuri, nabwo nyine kwiga bikaba ikibazo. Ni nde wakwishyuriraga? Niyo famiye yaragiye ibyumba. Ariko nyine nabwo kuko twishyuraga ibihumbi bibiri ku gihembwe kimwe, banyishyura igihembwe kimwe. Ubwo andi ntayishakagaho nyine nkishyura. Kuko n'uwo mama twabanaga afite abandi bana biwe arera. Nyine ubuzima ntabwo bwari bworoshye pe. Ubuzima rero bwabaye uwuhe nyuma y'uko uwo muryango wagukuye Cyangugu wigiriye ibyumba, bagusize i Masaka, mwagiranye ibibazo, ubuzima bwabaye uwuhe nyuma y'aho ngaho? Kuko waje kwinjira mu kazi ko mu rugo, ese byabaye byagenze gute kugira ngo ugere mu kazi ko mu rugo gukomeza? Nyine n'ubundi ubuzima bwakomeze gusharira. Kenshi najyaga ku ishuri nta burayi. Wa burayi? Nkajyayo n'ubundi, ubwo niba nagiye ku ishuri saa sita sinariye, nijoro nasanga nta kintu gihari, n'ubundi nkiryamira nyine nkabaho muri ubwo buzima. Ubwo amafaranga y'ishuri kugira ngo nyabone, hari igihe nabaga nize nka nimugoroba nka mu gitondo mu wa gatandatu biga kabiri, ubwo nkakora ibishoboka byose ku buryo ndi butahe kare. Hari umumama nyine twari duturanye, nkagenda nkamufasha, turimo akampa amafaranga nkabona yo kwishyura ishuri, cyangwa aba ari nko muri wikendi tukavomera abantu babumba amatafari ariya yo mu byondo rukarakara, nkabona amafaranga yaba ikaramu, ikayi cyangwa ishuri. Ubwo nyine nkakomeza gutyo umwaka urarangira, kugeza ndangije mu wa gatandatu. Niga muri ubwo buryo, nahamagara wa mupapa wo muri rwa rugo rwakoza. Yego. Nkavuga ati se ko nkina amafaranga y'ishuri wamfashije kuyanteza, ati nzakohereza umunsi uyu n'uyu, wagira ntayohereze. Nyine nkahitamo kwirwana nk'uko byari bisanzwe. Bwo nubwo narangije mu wa gatandatu primaire. Waratsinze cya leta? Oya, ntabwo natsinze. Ubwo maze kugikora nibwo navuze ati n'ubundi nta yandi maherezo, ntabwo nabasha kujya kwiga. Uyu mukecuru ntiyandihira, kandi na ba bandi bavuga ko ari bo bandera nabo ntabwo tukiri kumwe. Ntabwo wabasha no kunyishyurira niba binashoboka. Ubwo nyine nkajya njyana n'uwo mukecuru mu murima guhingira amafaranga. Ubwo tukabona ayo kurya, tukabona ayo mavuta, ibyo umukobwa akeneye, ariko nyine twajyanye he mu murima guhinga. Nyuma rero nibwo ya famiye twabanaga mbere yaje guhamagara umukecuru ati umwana twumvishe ko yakoze icya leta, ati rero yaza akiga inaha, ibikoresho twarabiguze n'ikigo twaragishatse, ati yaza akiga ibyombo. Ubwo rero babimbwiye gutyo, ndavuga ati se mbyizere gute ko
ibyo bari kuvuga ari ukuri ndanje nyine ndavuga ati nta kundi niyo maherezo tewe kugira ngo ufata urugendo gy'ibyumba ya oya ntabwo nasanze barimutse muri iyo minsi babitubwiye bahise bimuka bajya mu Mutara ubwo njyewe nagiye mbasanga mu Mutara mu karere ka Gatsibo ahitwa hagana hehe ni mu murenge wa Kiziguro ubwo niho nasanze batuye nyine ubwo njye mva I Masaka nk'umwana ugiye kwiga mvuga ati ngiye ku ishuri ati ubaya niyo mahirwe mbonye ngomba kuyafatirana ndagenda ngezeyo hari no mu gihe cy'ishuri mu gihe mu cyami imbere hashize nk'ibyumweru bibiri abanyeshuri batangiye nibwo nagiye ngera mu Mutara ngezeyo mbona nta gahunda kwiga ihari icyumweru kirashira bibiri bitatu ukwezi kuri kubita avuga ati n'ubundi nyine nta gahunda kwiga ihari nabwo sinakwirirwa mbibabazaho ndabihorera usanga ibyo bikoresho batarabiguze wakoraga icyangwa mu rugo nta kimwe baguze nyine bisa nkaho ari ibinyoma bakoresheje kugira ngo wenda mbashe gusubirayo ntabwo nzi icyatumye babikora sinzi n'impamvu kuko ntabwo ibyo bikoresho babe bakabiguze nta kintu na kimwe cyari gihari ubwo maze kubona ko ari uko bimeze nyine ndicara ndatuza nk'umwana mu rugo kuko nkiri na mutoya nta rugo ni kujya mu kazi ko mu rugo ngo bahite banyemera wari ufite cumi n'ingahe nka cumi n'itatu cumi n'ine gutyo nibwo rero nakomeje mba muri iyo famiye niba ari mu murima tukajyana niba ari hehe tukajyana nyine mbaho gutyo abana babo bari baragiye ku ishuri bigaga batabigaga primaire kuko ndabaruta nyine nkajyana nabo mu murima abandi bakajya ku ishuri njye ngasigara mu rugo bikambabaza cyane nkibaza impamvu nyine njye ntari kwiga ariko abana bo bo bari kwiga nkakora imirimo myinshi ivunanye kuko abo bana babo nyine bari batoya oya bari na bakuru kuko yari umukobwa n'umuhungu nabo abana babashaka kujya kuvoma bakajya gutashya imirimo yose bayishoboye ariko iwabo batumaga batayikora nibo bemerere gukora iyo mirimo bakavuga bati nowera ya byose nkabikora niba twagiye mu murima nkaza nkajya kuvoma nkoza ibyo byombo nkajya gushaka inkwi byose nyine nkabikora nkavuga ati nta kundi byagenda ngomba kubikora kugira ngo nanjye mbashe kuhaba mbaho gutyo kenshi cyane tukagenda dushwana n'ubundi ya magambo mabi nta burere wakora ikintu runaka turuwa nyoko ati n'ubundi uzaba nka nyoko n'ubundi barananiranye nka nyoko nyine ayo magambo kenshi cyane akambabaza akankomeretsa bambona ndi kumwe wenda n'abandi bakobwa ati bariya bagiye kukugira indaya nka nyoko ati bariya bagiye kukugira ibirara nyine amagambo nkayumva bikambabaza kenshi ntararandira ariko bo ntibabibonye mbese ibyambagaho byose ntanabyigumaniraga nta muntu wabibwiraga niyo byose ndi kuvugira hano ntabwo babizi ubwo nkabyimenyera nyine uwambabaje uwambwiye nabi ubwo byose nkabiceceka nyuma nibwo hari umukobwa w'inshuti yanjye niwe waje kumbwira ati se wakwishakira akazi ko mu rugo none navuga ati se akazi ko mu rugo ukuntu ngana uku nguku ntarangamuntu nta kintu na kimwe mfite ni hehe najya gukora akazi ko mu rugo bakanyemera arambwira ati wagerageza ugashakira inaha nyine ambwira ngo mpere mu cyaro aho Ikiziguro twabaga mu Mutara ati wahera inaha ati uko iminsi izajya igenda ishira wenda uzajya ugenda ubimenya ari nako wenda wajya niyo mu mujyi ukabasha kugera n'ahandi hantu kure kuko ntabwo waguma muri ubu buzima bagutoteza bakubwira nabi bakubabaza bakagukora ibintu bikubabaje ntabwo wabyihanganira gutya nta nubwo byaguma gutya nuko rero ndavuga ati se n'ubundi nta yandi maherezo nta wundi muntu uba unyitayeho mpitamo kujya mu kazi ko mu rugo wahereye hehe ujya mu kazi ko mu rugo ubwo nahera ahantu bitaga Ikiziguro nyine ni karitsiye yabagamo abantu b'abakire bakora nyine mu kazi ka leta abasirikare abapolisi abantu nkabo niho nahereye ntangira mpembwa ibihumbi birindwi hari mu wuhe mwaka
muri 2018 ejo bundi nk'umukwa 2018 ubwo natangiye kazi ko mu rugo ntembwa 2007 aho hantu mageze yewe turanahuza mbabira umwana mwiza nabambira ababyeyi amara umwaka ariko nubundi intego ari ukuvuga ati nzajya gushaka mama nubwo bambwiraga gutyo nubwo bambwiraga ati yarapfuye uzabonye kuri iki numvaga ko byanze bikunze uko byagenda kose ugomba kuzajya kumushaka ubwo rero mbaho ngaho mpamara umwaka nubwo nyuma naje kuhava ngaruka I Kigali I Masaka kuri wa mukecuru twabanaga ibyo nyine ndagenda mbayo haciyeho nk'amezi nk'atatu ubwo nabwo kugira ngo njyeyo ni wa mama wacu wari wampamagaye ati ngwino ujye kwiga namenye ko ahuriba ntacyo bagufashije batakurihira ngwino ujye kwiga cya kigo cy'imfubyi kizabigufashamo ubwo nsezeraho mama twabanaga yaranje yambwiye ati se nowera ti bene wanyu ko ntajya mbizera ko wambwiye uko byagenze kujya ngo utandukane nabo ati ubu ngubu ntibari kukubeshya naho gatireka ngerageze ngende wenda nibiba ari amahire ubwo nziga nibitanashoboka ubwo nzicara nk'uko n'ubundi nari mbimenyereye kuko urumva nayo imaze umwaka naricaye navuye mu ishuri ubwo nibwo naje kuri wa mama ndagenda amara y'amezi atatu icyangugu oya hano I Masaka hano I Masaka maze icyo gihe cy'amezi atatu nkajya mpamagara wa mama wacu akanyihorera nkamwandikiye SMS mubaza ati se ko wambwiye ko ushaka ko nza kwiga iyo ngiyo tubana ati basi warambeshyaga mbimenye ntabwo usubiza ntasubiza akanyihorera ubwo rero naje kuganira nawe n'aba mukecuru ambwira uko byagenze kugira ngo mama yitabe Imana nawe ambwira ko ari itangazo bimfishe kuri radio ati umuryango wari runaka uramenyeshwa ko nyine bavuga amazina ya mama wanjye mukankubito harya mukankubito Beatrice yitabye Imana ari mu bitaro ni muri CHK ati niho yabyariye mbyumva gutyo ngo kuri radio nanjye njyayo kuko yari amaze igihe kirekire mu bitaro none se umwana yari atwite nawe yarapfuye cyangwa yabaye kugira ngo twumve niba uwo murumuna wawe wenda yambwiye ko yapfuye nyine yageze ngo asanga mama ibitaro nibyo byamushyinguye abasabye uwo mwana avuga ati ibitaro ngo biramumwima nuko yambwiye niba ari byo niba atari byo ntacyo mbiziho hashize ngo icyumweru nibwo uwo mwana mama ye yasize nawe yitabye Imana nuko rero abimbye gutyo mva birambabaje ndavuga ati ubwo wenda yagiye ku bitaro akaba aribo babimwibwirira wenda arapfuye nta kundi nibwo nahise mvuga ati reka nisubirire mu cyaro ntabwo ugeze uza gukonsereta hano muri CHK kuko ngira ngo imibare y'abantu bapfiriye ku bitaro baba bafite n'amazina yabo wari ukiri mutoya ntabwo ibyo nari mbisobanukiwe sinzi ko hari n'ukuntu nabigenza nta n'umuntu nari mfite nabibwira wakamfasha nta n'ubwo CHK wari uhazi uko yabimbwiye niko nabyakiriye ati mama wawe yitabye Imana gushya na gushya nibyo ndabyakira ndavuga ati ubwo wenda bivuze gutya yari ahari urabyakira ndavuga ati ubwo nyine yarapfuye nta wasubiye mu cyaro icyangugu aya nasubiye mu mutara wasubiye mu mutara ntabwo wasubiye icyangugu ya famiye ndagenda ngezeho n'ubundi tugakomeza gushwana nibwo nisubiriye kuri wa mama nakoragaho wa Kiziguro yego wa Kiziguro ntabwo turongera turabana ntabwo tumarana igihe nkabona nta kibazo gusa nyine uko ugenda umana na igihe n'umuntu byanze bikunze ari ukuntu bigenda bihinduka ubwo nabonye ko hari igitangiye guhinduka bitakimeze nka mbere mpitamo kumusezera ndongera nigarukira he I Masaka kuko ya famiye yo mu Mutara ntabwo twumvikanaga cyane kenshi iyo nakoraga ikintu bahita bambwira ati ujye kuba uwa nyoko kandi amagambo yarankomeretsaga cyane nkumva biranambabaje natekereza ibyo byose byahise ibyabaye byose avuga ati ntawe nakomeza kubana nabo
nuko ngaruka imasaka kuri wa mukecuru ubwo nubwa kabiri ngarutseyo yandagenda turabana nawe nyine tutangira kugenda dushwana ntugiye ibyo twumvikanaho kenshi bakanziza ko ntari umurokore nkabo kuko naba DPR wowe wasengera hehe nge nadinigira nadinigira wahisemo kutagira idini numva bavuga ati iyo umuntu atarabatizwa nta dini afite nuko rero bavuga ati nge ntabwo nashobora kuba umurokore kandi buri wese agira amahitamo ye niba mwumva ko kuba ntari umurokore ndi igicibwa mu muryango wanyu nta kibazo ubwo tugakomeza dushwana gutyo wahavuye ryari nahavuye mu ntangiriro za 2021 uhita ujya hehe rero nyine ubwo urumva kuri wa mama nakozeho bwa mbere yarafite murumuna we murumuna we rero niwe waje gushaka kuba afite umugabo niho nahise nza kwibera ahagana hehe hariya 15 i Kanombe yego ubwo nyine navuye aho kwa wa mukecuru nabwo tutameranye neza naho ari amagambo yo kunkomeretsa kandi ya niba ari ikintu gikomeretsa n'umuntu aza kukubwira ijambo rya kubabaza umva nya havuga se nzakomeza gutya ndira mbayeho mbabaye nuko nyine rimwe nibwo uwo mama yampamagaye ati se waje ukansura ndagenda ndamusura mara y'icyumweru kuko nagezeho ahita arwara arwaye rero arambwira ati se uransiga hano umutware we ntawe wari uhari kindi mu nzu ngenyine n'umwana ati wambabariye ukiyemezaho iminsi ibiri ko bazaba baje akazana musaza wanjye tukabana ubwo rero ndangije mpita mbibwira umuhungu wa mukecuru ati nzaza kuwa kabiri Timurisa yararwaye nyine musobanura ukuntu byagenze ubwo rero uko nakageze mu rugo mvuye kwa wa mama inshuti yanjye ari kuwa kabiri nsanga umukecuru yararakaye ati ntabwo namenya iyo uvuye ati ntabwo namenya ibyo wari urimo ntabwo namenya wari uri kumwe nyine amagambo menshi nawe ati se aho nagiye ko nagusabye uruhushya ko nakubwiye uko byagenze ko nabibwiye umuhungu wawe ati niba utanyizeye reka mpamagare wa mama mbimubwire aje arambwira ati ntabwo mbikeneye ko wamuhamagara ati nta n'icyo byamariye umuhamagaye byibuka icyo gihe umujyi wa Kigali wari uri mu kato nta moto anje nyine anyirukana gutyo twari muri covid arambwira ati fata inzira ugende usubira mu Mutara ati ugende n'amaguru ugere i Rwamagana turabona imodoka ikugeza mu Mutara nawe ati si Rwamagana ngewe n'amaguru ati icyo gihano mpaye ari wowe uhagishobora ari wowe bakihaye uhabikora nakwirwa ntiyanana w'amagambo ngo numvaga ko ariwo mwanzuro yafashe kandi ntabone kumuburanya nuko usubira i Kanombe ntiwajya mu Mutara aho yakoreye ntabwo nari kujyayo n'amaguru ndaje ubwo nahise mpamagara uwo mama mubwira ukuntu byagenze arangije yambwira ati se famiye yawe imeze ite ku buryo bumva ko niba ugiye ahantu hari ahandi ugiye ibyo wababwiye atari byo ati nyine iby'umuryango ni uko kuko kenshi nahoraga nshwana nabo dupfa ibintu biri aho by'amafuti ubona uko wambunanye n'umuntu runaka nuko nambaye gutya nuko nyine ibintu nk'ibyo bikaba ikibazo kubera ibya kirokore ni ikintu n'ibindi bibazo ibintu bya kirokore ntabwo ningeze mbijyamo cyane rero banzizaga iyo myambarire wenda inshuti zanjye nagendanaga nazo akaba ari byo dupfa kenshi ubwo se 2021 ujya kubaho ngaho i Kanombe ubungubu niho ukiba kugeza uyu munsi aya nyuma yaho naje kwavinda mu kazi ko mu rugo ngo nyuma yaho mu kwa munani nibwo nabonye akazi ahantu hariya ku Gisozi n'ubundi nibwo nagiye muri ako kazi mvuye aho hariya i Kanombe 15 ujya gukora mu kazi ko mu rugo ku Gisozi nyuma yaho rero nyine nkiva kuri uwo mukecuru nibwo nagiye aho 15 ndagenda ndaba ntatoranye neza mu kwa munani nibwo nabonye umuntu yandangiye akazi
arambwira ati se ko ufite umumama ushaka umukozi wamurerera abana ati wajyayo ndavuga ati se bahemba ngahe ndangije uwo muntu nyine ari umundange amuha nimero zanjye arampamagara ubwo niwe twavuganye ntigeze ambwira iby'ibiciro nuko ndagenda bibanza no kwanga kubera irangamuntu nta ndangamuntu wari ufite se ufite irangamuntu ndavuga ati kubera ibibazo bya famiye nuko umuntu aba yaravutse nta ndangamuntu ufite ndavuga ati gusa hari ababirimo bamfashe kugira ngo nzayibone arangije arambwira ati niba ari uko bimeze nta kibazo ubu ndagenda ndahaba nari mpamaze amezi umunani nuko kuba bagahora mbaza irangamuntu kuko n'ikibazo cyumvikana kuba udafite indangamuntu mu rugo iwawe nta rangamuntu afite nta kintu na kimwe agize ikibazo byagenda gute nuko rero ya famiye yo mu Mutara mbabwira uko ibintu bimeze ahubwo ati se nta kuntu mwamfasha nkazabona irangamuntu ubwo uko bakagiye mu mirenge n'umuki bahambwa ati ntabwo waruye mu irangamimerere buriya nta na hamwe wari ubaruye mu gihugu nta na hamwe nari nzwi ndavuga ati se byasaba iki byagenda gute kugira ngo basi mwe munyishizeho mbashe kubona irangamuntu ubwo bajya mu kagari mu midugudu ahantu hose bagenda nyine mu bayobozi bavuga uko bimeze bageze ku murenge nibwo etat civil yavuga ati muhamagara uwo mwana mushaka kwibaruzaho uko nyine barabimubwiraga bakumva ari ibintu bidashoboka arangije aravuga ati nimumuhamagare numve koko nawe niba byemeza niba ashaka uwo muryango baraguhamagara barampamagara ubwo nari nkiri ku gisozi mu kazi nsaba uruhushya njyayo ngezeyo mubwiye ikibazo cyane ko kimeze umuntu yasevire aranangora cyane kuko namazeyo nk'icyumweru akinyiruka nsanje arambwira ati ibi bintu murimo ntabwo mubizi ntibyabagiraho ingaruka bamwe na bamwe mugafungwa kubera ko muri gukora ibinyuranyije n'amategeko babaze se byasaba iki kugira ngo basi ntibaruze kuri mama mama wawe wa yamazina wavuze yego nanjye arambwira ati ni ukujya icyangugu aho uvuka yego byarangiye ugiye icyangugu oya ntabwo nagiyeyo ubwo yakomeje kungora gutyo nyine ndavuga ati nshobora kuguma muri ibi nkabura akazi ubwo nahise ntega nyine ngaruka i Kigali ku gisozi mu kazi mbagura uko byagenze marayo amezi abiri nibwo nyuma y'amezi abiri nibwo nasezeye ndavuga ati rero murabizi nagiye mu Mutara gushaka irangamuntu n'ubundi biranga ndavuga ati mureke mwe mushaka undi mukozi nsezere njye gushaka ibyangombwa kuko n'undi ntabwo nakomeza kubaho gutya nta rangamuntu nta kintu kimwe mfite cy'icyangombwa ntabwo ubuzima bwaba ari bwo nyine ndabasezera nibwo nahise nsubira hariya 15 kwa wa muntu kwa wa mama wabanaga nawe yarwaye yego ubwo ndangije ndagenda mbayo marayo nk'icyumweru ubwo nahise mfata umwanzuro njya ku murenge Masaka avuga ati niba uwo mugabo wo mu cyaro yarambwiye gutya aterekanye no ku wundi murenge numve babwire ikibazo cyanjye wenda bo baramfasha i Masaka baragufashije yego ubwo indangamuntu yawe bakwanditse kuri inda bambwiye ko wakoze process yo kuyisaba ufite igisimbura indangamuntu ku ndangamuntu ubungubu bakwanditseho ko uvuka hehe ababyeyi bawe amazina n'aya mama yonyine ariho aya papa n'aya yego kuko hari igihe rimwe nawe narigeze kujya ku murenge Indera nyine baba bari mu bihe byo gufotora ndavuga ati reka mfe kujyayo ndebe nibwo nagezeyo mvuga amazina yanjye mvuga ya mama n'aya papa baranje nyine barayabura babura ya papa mvuga tugwenda ntabwo bambaruje cyangwa nta n'ubwazwi nibwo nyine nahise mvuga ati reka nzajye ku wundi murenge mpinduranye nibwo nagiye Masaka ngezeyo nyine mvugana na etat civil mubwiye ikibazo cyanjye arambaza se niyihe mpamvu ituma avuga ko bitashoboka kukubaruza
nyine nkamusobanura uko umuheta civile wo mu mutara yatubwiye ahagati nuko byagenze ati nagira ngo mbabaze nakora iki kugira ngo nanjye mbashe kubonera ngamuntu byarangiye bayibaba kwemereye anje ambaza amazina ya mama n'ayanje ndamubwira mbaje ya papa avuga ati se n'ubundi ndavuga nta hantu azwi bitamo kubyihorera ushyiraho mama gusa hanyuma ari musaza wawe rero watubwiye we abahe amaherezo yabaye yaya musaza wanjye rero twatandukanye muri 2013 ubwo twatandukanye tuvuye muri cya kigo bamujyanye kwa musaza wa mama nanjye njya muri iyo famiye ubwo rero nyuma yaho ntabwo nigeze menya amateka ye cyane sinigeze menya ubuzima bwe kuko ntawe twavuganaga nibwo yaje kumbwira ngo nagiye Musanze nabwo si musanze kwande uvana nande nyine mubaza ibintu nk'ibyo arambwira ngo mba kwa nyogokuru byara papa se wowe papa uramuzi ati gihe naramumenye ati masenge niwe waje kundeba icyangugu aturutse Musanze avuga ati ndumva uri umunyamahirwe kuba ubashije kumenya iwabo wa papa wawe ahubwo ngo niwe bize nibaza abavukana na mama wawe ntabwo bigeze nibura bakubwira bati so turamuzi avuka ibunaka yitwaga runaka aya mazina uzi nayo mama yakubwiye abo mu muryango wa mama ntabwo ugeze kugira amazina ya papa cyangwa bakubwira ahantu akomoka ntayo bambwiye ndakeka ko bashobora kuba batananyaza kuko mama na papa bahuriye i Kigali harya papa yitwaga Kayitare Claude ayo mazina urayibuka neza nayo ngayo ndayibuka kuko ni mama wanjye wayambwiye turaza kugira amahirwe tuze kubona umuntu umwe uzi ayo mazina ya papa ntago haburamo umuntu umwe uzi ayo mazina ntibishoboka ushobora gusanga nawe yaragushakishaga kubura kubera Imana uraza kumubona reka tugane ku musozo ubu ngubu bikanombe ukora ibiki ubu ngubu nta kazi nayo mfite nayo ntegeje kwiranga mu ntangi isohoka abashe ndagushaka akazi runaka kuko nta mashuri mfite sinavuga ngo nzakora ibyo nize ibintu runaka nize ni mu kazi ko mu rugo tu mu kazi ko mu rugo cyangwa akandi kari ko kose kadasaba amashuri ariko nyine nabuze atereka mbanze nshaka irangamuntu nyibone nimara kuyibona aba aribwo nshaka akazi kuko ni nabwo nzaba mfite uburyo yego aha turakana ku musozo mwabyumvise ko byagendekeye uyu mukobwa twifuza ko nibura niba hari umuntu uzi iri zina yavuze rya papa we kuri mama we mwabyumvise ukuntu byagenze uko byagenda kose ashobora kuba yarapfuye niba ariyo makuru yahawe nkeka kuko abantu bagiye babikubwira inshuro nyinshi bishobora gusanga ari byo reka tubyakire gutyo ariko papa we ntabwo tuzi amaherezo uko byagenda kose ashobora kuba akiriho niba atanakiriho niba atakiriho tuzamenya umuryango we ahakomoka nibura umenye ngo papa akomoka aha ujyeyo umenyane n'abo mu muryango wawe ikindi yambwiye ko akunda gukina filime yambwiye ko ashaka ko zamuzana Asia Mutoni Asia nayo ni umukobwa ufasha urubyiruko rwinshi muri sinema ndaza kuguha nimero ya Asia nawe azareba iki kiganiro hanyuma uzamuhamagara umubwire kandi waguhaye nimero si byo inzozi zawe uzazigeraho siko bimeze reka tugane ku musozo nk'umwana w'umukobwa navuga ngo wireze wimenyeye buri kimwe mu buzima bwawe ninde uguha ibitekerezo by'ukuntu ukwiye kubaho ku buryo utitwara nabi cyangwa se utiyandarika hano hanze inda ni nyinshi cyane ninde muntu ku kugira inama akubwira ati twari gutya mukobwa dore meza gutya na gutya ku buryo nawe menye ubuzima bukwiye kubamo cyangwa se ukuntu ukwiye kwitwara hano hanze kuko nawe ntibyoroshye kenshi uretse wenda ubu ngubu ntangiye kubana n'uriya mumama w'i Kanombe ubundi akenshi imyanzuro yanjye ninjye wayifatiraga nta muntu napfaga kugisha inama kuko nyine wabyumvise uko byagenze ku ntangiriro numvaga ko ibyanjye byose ari ukubyimenyera nta muntu nabwira hagati nagize iki kibazo cyangwa ngira inama mu bintu runaka byose nyine narabyimenyeraga niba ari inama nkeneye ari ikintu runaka nkeneye gukora nkamenya ko ndi bubyitekerereza wenda ubu ngubu ntangiye kubana n'uwo mumama niwe mbasha kugisha inama avuga ati ikintu gutya na gutya na gutya nawe akazingira kuko na mbere y'uko nza hano nabanje kubimubwige nari maze kuguhamagara navuga ati wenda aya yaba ariyo mahirwe yanjye kuko kenshi nakunda kumubwira ati
banumva nakina film. Aho gati wenda niyo mahirwe yanje. Reka ngende nganire nabo mbabwire uko bimeze wenda aricyo bamfasha. Humura niba uko byagenda kose niba amazina yavuze neza ntabwo turi buburu umuntu umumenya turaza gutanga nimero yawe ya telefone kugira ngo bazaguhamagare ufite amakuru azaguhamagare ushobora no kuba wabona umuntu gusubiza mu ishuri kawaza ati wajya mu wa mbere muri secondaire birashoboka kuko uracyari muto kuri 19 yawe abantu barangaye gato bishobora kurangira bitagenze neza kuko ntago wagize amahirwe yo kurerwa nkuko wabivuze ushaka kugira amahirwe ukabona umuntu gusubiza mu ishuri ushaka kubona umuntu kuguha akazi ndumva atacyo cyambere kugusubiza mu ishuri kuko uracyari muto nibura ukagira ko iyo vision yo kuba ufite urupapuro ufite n'ubumenyi byazagufasha sibyo wakoze cyane nawe ranya gasana kugirire neza yego namwe mwakoze cyane kuba mwampaye umwanya wanyu nizere ko nta jambo nakuniganye asi ya muzahura sibyo yego mwakoze icyango guheruka yo ryarize kuva nava ntabwo ndasubira ntabwo urasubira nabo ntibajya bakurikirana ngo bakurikirane amakuru yawe aha umuranya gasana azabikora sibyo yego wakoze cyane namwe mwakoze cyane